kwawunezererwamo ikigitondo ntabwo twari tukizi mu buzima bwacu twari twizeye kukibona ariko twari tutarakibona ni gishyashya kuri twebwe umuntu wese ubonetse imbere yawe Mana turagushimiye kubw'iki gitondo cyiza uratwemereye duteye intambwe tugeze mu nzu yitiriwe izina ryawe twari tugize iminsi Mwami tutari kumwe buri wese ari mu bintu byinshi bitandukanye Mwami waramurinze warinze ubugingo bwacu urinda imibiri yacu n'izina rya Yesu Kristo muri iyi si Mwami tugendamo hari byinshi tugenda duhura na byo bishaka guhungabanya ku bugingo waduhaye bishaka guhungabanya imibiri twambaye Mwami ariko ndetse icyo gihe yazanye n'umushumba
w'ururembo wungirije nawe yaje hano urumva ko abayobozi bakuru bamaze kugera hano hari hasigaye rero umushumba mukuru w'ururembo kandi muzi ko habayeho ihinduranya ry'abashumba b'indembo uwo dufite rero ni mushya amaze hafi amezi abiri harimo arasura rero paruwasi nyinshi hano muri ururembo rw'amajyepfo uyu munsi rero yishimiye kuza gusura paruwasi ya Cyanda yitwa Charles Ndimubayo ntuye mu mujyi wa Musanze mu majyaruguru Imana umugisha igihe kwa Cyanda rero ni ibyishimo n'umunezero kandi turangiza buri wese basuza mugenzi we abifuza kugisha Imana muzima rimwe kabiri gatatu murakaza neza bene data Imana ibahe umugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda Thank you.
Non,
numunsi wateguye ko tuzaba turanga kugira ngo ugire ibyo uvugana n'umuntu wese wageze hano. Tugushimiye ko waciye inzira tugatambuka. Tugushimiye ko ari umugambi wawe kuba turi hano. Tugushimiye ko byari muri gahunda zawe ko uyu munsi uyu muntu wageze hano yagombaga kuba hari. None mwami tugiye kumva ijambo ryawe rigiye guca ku mukozi wawe. Twemere Kristo uvugane natwe uciye muri we. Uri muntu wese uzi uko akeneye, uzi uko ashonje, uzi uko ashaka gukura. Ini paruwasi ya 17, ma paruwasi maze iminsi isura, aho nagiye nyura bagiye bampa intasho muzakije. Amazina yanjye ni ayandi, nitwa Charles, ndi mubayo, ndubatse mfite abana 8. Abakobwa batanu n'abahungu ni batatu mvuka iburengerazuba mu cyari Gisenyi ariko buno ni umujyi wa Musanze hanyuma rero nkajya hano mu rwego rw'amajyepfo mu gihe Imana yashimye ko uri aho umurimo wayo ndayishimira cyane ko mbonanishije namwe yarabarenze ntangira ntinda iyo Mana yacu nishimye ntabwo izagusiganiza duhana Imana nishimye nabaye mu rwego rw'uburengerazuba nyuma urwego rw'amajyaruguru nabaye umwaka hafi n'igice y'urwego rw'amajyaruguru hano mpamaze amezi 2 ariko turashimira Imana ko Imana ijya imenya inzira tunyuramo zose ikagenda irinda abantu bacu Imana nishimye yendaga ibigiye ntabwo ndatinda ndavuga ibintu byinshi ariko mu gihe gito rero reka dusomeshe ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 29 umurongo wa 11 turaza gusoreza mu rwandiko rwa 2 Pawulo tugiye Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 19 umuhanuzi Yeremiya igice cya 29 umurongo wa 11 turageza kuri 13 tuze no gusoma mu rwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 19 y'Uwiteka atanga uruhande rwacu cyangwa atanga uruhande rwanyu umunsi umwe twari turi mu nzu turi umuryango hanyuma hari akavura gakeya karimo kagwa hanyuma inkuba irakubita inkuba ikubise arayinjire mu nzu itora inzu iratugerekeranya twose twese tujya hejuru abantu 7 mushiki wanjye mushyira ku rusenge rw'inzu ndi hejuru abantu 7 narabasengeye abo bantu 7 nta n'umwe wapfuye icyakora yatumye amaraso inka zose zarapfuye ihene zose zarapfuye ibyugu byarapfuye izina zahiye hanyuma twese tuba bazima hanyuma tumaranye dutatu tutareba ariko na n'uyu munsi Imana ikunze kurinda abantu bayo haleluya Uwiteka azi abantu be arabazi arakuzi neza nanjye aranzi mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya izina Yeremiya riravuga ngo Uwiteka arajugunya Imana yasanze Yeremiya irabwira ngo Yeremiya shaka gutuma ku Bayuda hanyuma Yeremiya abanza kumva adashaka kumva ibyo Uwiteka amubwira abanza gutera imbere bacu rwose Uwiteka ko ndi umwana mutoya ko ntazi kuvuga ko ntari intuza ko mvuka mu muryango utazwi nzabwira Abayuda iki ariko kubera ko ari umugambi w'Imana Imana yarategetse aragenda abwira Abayuda aragira ngo muhindukire muve mu bigirwamana mukore Imana rurema Imana yo mu ijuru ni isa niyo mukorera kingana n'imyaka 40 hari igihe kingana n'imyaka 40 abwira Abayuda hanyuma muri iyo myaka 40 ntabwo bose bumvise bamwe ntabasha kumva ibyo Yeremiya avuga yatumwe n'Uwiteka Imana igeze irarakara rero kubera ko Abayuda banze kumva ibyo babwiye ngiye kubakubitisha inkoni ikomeye cyane Imana itegura inkoni y'umugabo w'umupande ukanemeza umwami wa Babuloni biratubwira ngo Nebukadinezari aragenda atera Ubuyuda igihugu cy'Ubuyuda
indi mo yakira batwi ni zacha ni kanga ndo kozi kumutima ndi kosumuka umose twitu twande ni mana kan ye chose tutwe mu mbaraga zo kupa we na korali ya twi ni ndi kimuka ti mbaraga zo kupa zoma lo za twashi sha kuza kuwa na imara kuza kutakuta imara wa wakaiba Mugisha wawe ubuzima bw'umuntu w'u Rwanda ukomeze gutuma